Ndabasuhuje cyane kandi ndabifuriza gukomeza kugira ibihe byiza mwifuza. Reka twizere ko mumeze neza mu bice bitandukanye hirya no hino aho muherereye. Natwe rero tukaba tuje tubabwira ko natwe ari byiza. Amafu, ikirere kitarimo urubaruka kae, nakubwira ko ubu byifashe neza by'umwihariko muri ibi bice duherereyemo. Navuga ko ari amahoro muri rusange, gusa kandi ntabwo twabura kuvuga ariko ko hirya no hino cyane cyane muri uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ho urusasu rurimo kuvuza ubuhuha, cyane cyane mu bice bya Masisi, Rucuru, Nyiragongo, ndetse n'ahantu hitwa za Rubero. N'ahantu rero hari kugenda habera urugamba mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu buryo butandukanye. Ariko kandi ibi ntabwo bituma tutakugezaho amakuru, ari niyo mpamvu tuje kugira ngo tukubwire uko byifashe muri aya masaha. Turi kwa 29, Nyakanga, hanyuma nakubwira yuko ari umwaka w'2024. Urugamba rero hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rukajije rumeze nabi cyane mu bice bya Masisi ndetse na Rucuru, aho bari gukubana ndetse barimo kurasana mu buryo bukomeye cyane. Ibi twagiye tubigarukaho mu makuru yacu, ariko kandi ndakubwira ko nabyo tugiye kuza tubigarukaho tukubwire noneho kuri aya masaha kuri iki gicamunsi uko byifashe aho uruhande rwa Muventura na Wazalendo, ariko kandi n'igisigaye cya FARDC bikaba bigaragara ko cyangiye kwikoreramo, kiri kwikoreramo ku buryo bukomeye cyane, ku buryo noneho harimo gukoreshwa uburyo bw'ubu twavuga ko harimo ubukana bukomeye cyane, nyuma yuko inzira zitandukanye zagiye zigotwa cyangwa se zagiye zikatingwa ani mutwe wa Muventura nyuma yo kwirukanwa mu gace ka Kimoka, habaye urugamba rukomeye cyane. Ibi rero bikaba bivugwa yuko igisigaye cya FARDC cyageze kikavuga kiti M23 yanyanyagiye mu nkengero z'uyu musozi wa Kimoka ndetse no mu bindi bice bitandukanye biriwe barwaniramo cyangwa barunarwaniyemo no ku munsi w'ejo, hanyuma imihanda imwe n'imwe M23 yagendeye tsambera ndetse iryamaho. Ibi bikaba byatewe n'uko igisiga cya FARDC cyari cyagaragaje ubushake bwo kuzana ibitwaro biremereye birimo ibimodoka bya rutura byagiye bibazengereza mu bice bitandukanye ku musozi bazindutse barwaniraho. Ibi bituma rero M23 igenda ifata imihanda imwe n'imwe yinjira muri ibi bice mu rwego rwo gukomeza kubuza yuko FARDC yakomeza kuzana ibikoresho biremereye, ibikoresho bya rutura biza kubasatira. Ibiro byatumye yemwe cya FARDC kitapfumbata kiravuga kiti rero biragaragara ko hari ingabo zacu ndetse n'ibikoresho bikomeye cyane bya byarangije kwinjira muri bice, cyane cyane ibi byari byafashwe na FARDC byari biherereyemo umutwe wa M23 nyuma yo kuwirukana. Hanyuma rero baravuga bati nta kindi dushobora gukora uretse gukomeza n'ubundi, uretse gukomeza tukareba uburyo tuza kurengera bari abantu bari muri bice, ndetse ntiyabeho kuba M23 ishobora kuba yagota ikagoterayo abarwanyi bacu ndetse na bya bikoresho bakaba byabyigarurira. Ibi rero bikaba bivugwa yuko inkuru idasanzwe kuri iki gicamunsi. Inkuru idasanzwe kuri iki gicamunsi rero bageze gutya bakora ku bitwa abakomando cyangwa se abaparakomando, banabazwi cyane cyane ku basirikare barwana bamanutse mu mitaka. Ibi rero bikavuga ko bageze gutya bakamanukana n'ikidege cya rutura, bakaba bikinze mu rukerera, ariko amakuru akaba amenyekanye kuri aya masaha uburyo abasirikare batunguranye bakagera mu birindiro bya M23 hanyuma bagakora ibara. Ibi rero bikaba bimaze kugaragara yuko bagiye n'ikidege cya rutura hanyuma mu rukerero bakagira gutya bakamanukira mu birindiro neza neza bya M23, bakamanukira muri ibi birindiro ubundi bugacya basanga M23 rwose bayigezemo, hanyuma akaba ariho urugamba rwabereye rubi cyane, bararasana ku buryo bukomeye cyane. Ari nabwo ibi bibunda byari byarangije kwataka ku munsi w'ejo, byari byarangije kwinjira muri kariya gace ndetse birimo gukora amabara, birimo kurasa ku buryo bukomeye cyane. Ibi bikaba rero bivugwa yuko muri rusange aba barwanyi bahise baba abacunguzi cyane, b'abarwanyi ba M23 n'ubundi bari baraye muri biriya bice. Ibi rero bituma M23 ibyo vuga ngo igiye kugota imihanda isanga yabubaze nabi cyane, isanga nta bantu bibereye hariya, ahubwo bafite abarwanyi benshi cyane uko babikekaga, basanga ntabwo ariko bimeze, basanga barangije kwinjiza abarwanyi benshi cyane muri ibi bice nakubwiye bazindutse barwaniramo. Ndetse bivugwa yuko igisirikare cya M23 cyari kimeze nabi ndetse gishaka kureba yuko bino bikoresho byose nta na kimwe cyasigarayo cyangwa se nta na kimwe cyasubira mu birindiro bya
ibikigisika cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FRDC ariko kandi ngo ibi ngibi bikaba bibapfubanye bikabapfubana nyuma yuko nyine iki gisirikare kitabaje aba parakomando hanyuma bakongera umubare mwinshi w'abarwanyi muri ba bice bakongera umubare mwinshi w'abarwanyi ariko barimo n'abarashi kabuhariwe abarashi barasira barasa abo bita ba mudahusha bakaba rero bazengeje umutwe wa M23 ku buryo bukomeye cyane. Ngaha rero aha hantu rero iki kidage cyazindutse kimena aba basirikare mu rukerera rwa kare ndetse twagarutse ku makuru yavugaga uburyo bahise bahirukana umutwe wa M23 ariko muri rusange amakuru akaba atari yagasakara ngo hamenyekane neza neza ni gute koko batunguye umutwe wa M23 wizwe kundi nawo urwana ukihagarara ugakomeza ukagerageza gutsimbarara ndetse no kuba utakunze kunyeganyizwa n'igisirikare cya FARDC ndetse na Wazalendo. Ibi rero bikaba byatunguranye ubu rero kuri iki gicamunsi akaba arimo ubwo amakuru agiye hagaragara bakagaragaza yuko aka gasozi aho bita a la hauteur du Mobu Sakara aka gasozi rero ubundi kari gasanzwe gakambitswe na M23 ngo iyo kata yakoreshejwe. Ubwo amakuru agiye hanze rero muri aya masaha akaba agaragaza yuko uburyo bwakoreshejwe ari iki kidege kihishe mu rukerera kigira gutya kiragenda kimanuriramo abasirikare bagera muri 574 abasirikare 574 ba parakomando ba parashiste bagira gutya bamanukira neza neza mu bihorihori by'abarwanyi ba M23 bamanukira hejuru y'indaki zabo hanyuma ubundi abantu babura icyo uko ayo bacira nayo bamira. Tukwibutse ko n'ubundi bya bitwaro bya rutura byari byarangije kuzenguruka uyu musozi wa Busakara. Ibi rero bikaba byoroheye aba barwanyi bari kuri communication n'aba ngaba bari bagiyeshindesheje ibitwaro bya rutura ndetse n'abarwanyi bagendesha amaguru hanyuma rero bikaba byoroshye cyane M23 ibona ko nta yandi mahitamo ari nako yahise isohoka muri Busakara hanyuma ijya mu nkengero zaho. Ngibyo rero kugeza ubu rero uko urugamba ruhagaze nyuma yuko M23 ibonye ko ibyo kuzengugira gukatinga off cyangwa se kujya gufata imihanda yanyujijemo ibitwaro bya rutura biza muri Busakara basanze ntacyo biri bumare kubera ko basanze tayari uyu musozi bari bakambitsemo cyangwa ibi byari birindiro byabo basanze byarangiye kwinjirirwa n'abasirikare benshi benshi imibare myinshi yabo batakekaga. Umva ko bakekaga aba baje baherekeje ibikoresho ndetse n'abagendeshaga amaguru ariko basanga abandi 576 barangije kwinjiramo ndeza bakoresheje iki kidege cya rutura cyaje kikabamenamo hariya n'ibikoresho bya rutura byinshi cyane. Navuga ngo rero ni umuriro ukomeye cyane urimo kwaka ni operation nakubwira ko ishobora kuba iri mu zambere zikomeye cyane zishobora kuba zibaye muri ibi bice ariko kandi kabibaye yihishe cyane cyane muri aka gahenge ka Trevor Humanitaire cyangwa se muri aka gahenge kasabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aba barwanyi rero bakaba bagize gutya bakora aka gakoryo kadasanzwe hanyuma baravuga bati rero no mu bindi tubabikiye no mu minsi iri imbere ngibi ibyo turaza kujya tubakorera ngo ubu buryo turaza kujya tubamanukiraho hanyuma tukabafata nk'abatoragura imishwi dutoragura turunda hariya bati ngibi rwose ngo rero ngiyi operation iteye ubwoba cyane ngiyi operation iteye ubwoba ibaye kuri iki gicamunsi ngiyi operation itangajwe kuri iki gicamunsi cyangwa se abantu bavumbuye uko byagenze kuri iki munsi ariko byo byabaye mu rukerera ziriya ntambara zose twakubwiraga uburyo batimbaguranaga mu buryo bukomeye cyane abantu bari bayobewe katazabayemo bari bayobewe uburyo M23 yacanganyikishijwe muri Busakara ikiruka kibuno mpamaguru ndetse yagera mu nkengero zawo mu mibande za Busakara ikagerageza gukata ingofu cyangwa gufata imihanda imwe n'imwe yagiye inyuramo bino bimodoka byaraye biza ijoro ryose ariko basanga n'ubundi abarwanyi ni benshi cyane imibare uko bayekekaga basanga siko ingana naho abantu bigendeye n'ibi ndege baragenda babamenamo hariya M23 ishiduka bayirusha umubare w'ubwinshi bayirusha umubare w'ingabo bari uri mu birindiro byabo ndetse noneho na bya bikoresho bya rutura byari byaje byinjiye hariya. Muri rusange rero bakavuga ko M23 yo ikuyeho ikavuga iti mu by'ukuri aka ni agakoryo badukoze M23 ubuka iba yihanaguye yarize yihanaguye ndetse ikaba iri gupanga ibindi ariko ibijyanye na Busakara byo yahebye byarangiye Busakara ikaba FARDC yarangije kuyicakira yarangije kuyifata kugeza ubu hano M23 urimo guhanyanyaza ni muri Kimoka aho ikomeje guhangana na F na Wazalendo
ariko naho bivuga ko FRDC naho ibari inyuma aho bari gukoresha bya bitwara urutura tumaze iminsi tubabwira bamenye hariya ibitwara bikarundura rero nabyo bikaba birimo kugenda bikoreshano ariko ahangaho M23 ikaba igikomeje kwihagararaho ndetse ikomeje guhagarara mu birindo byayo aho wazanindo nayo ikomeje guhagarara mu birindo byayo ariko bakaba bari kugenda bahurira kuri front line bakarwana ndetse bagatimbagurana ku buryo bukomeye cyane ngibyo rero ibirimo kuba muri rusange akaba ari yo nkuru idasanzwe kuri iki gihe ko inkuru idasanzwe ari inkuru yinsha mugongo ku gisirikare cya M23 ariko kandi akaba ari inkuru iri gutuma icya FARDC bikubita ku gatuza ndetse bikaba bimaze gusakara mu bitangazamakuru hano muri Repubulika Demokarasi ya Kongo aho bavuga bati izi ngabo ntizisanzwe ahubwo ubukana zifite birashoboka yuko nta n'umwe uzisigarira utazahunga hakiri kare muri M23 birashoboka ko adashobora kuzarokoka namba rwose nguko rero ngo izi operation zatangiye gukorwa n'igisirikare cya FARDC operation zidasanzwe operation karahabutaka operation zisize M23 zisindishije navuga ko isinze rwose izengereye cyane cyane muri uyu musozi wa Busakara twakubwira ko rero muri rusange ubikiriho ari uko tayari igisigaye cya FARDC kirimo gikomeza kwestara ndetse no gukomeza kureba imwe no gutegura imitego bivugwa ko yari yagiye itegwa na M23 muri uyu musozi wa Busakara gusa ngo ikaba itari myinshi cyane cyane ko bari bahizeye ko bashobora kuzahamara igihe gusa mu nkengero zaho bakaba bari bagiye batega imwe mu mitego imwe n'imwe ureba bari ko gukora icyo bise usafisha kusafisha igisigaye cya FARDC aho kirimo kugenda kireba niba hazakajorisize shobora kuba zigihumeka zishobora gukora amabara zikagenda zirasa nka bamwe mu barwanyi ba FARDC ngibyo rero birimo kugenda bikorwa kuri Busakara ariko kuri iki gicamunsi inkuru mbi mu matwi ya M23 nuko ubu ngubu nta n'umwe ugihagaze muri Busakara ndetse no mu nkengero bakaba bakomeje kuhatana no kubarasa cyane cyane nyuma yo kumenya yuko rwose iki gitero cyari kidasanzwe ndetse kirimo abarwanyi benshi M23 nayo ikaba yahawe amabwiriza yo kuvuga ati mwe muretse rwose murwanira ahandi murwanire kimoka ariko ahantu ni muhareke hanyuma dushake ibindi bintu bishobora gukorwa dushake natwe operation ishobora kuza kubashyigura ngibyo rero iyo iyi tuvuga ko ari operation ishobora kuba ibaye y'ibyumweru bibiri cyangwa se reka tuyite operation ya treve humanitaire cyangwa se tuyite operation y'aka gahenge katanzwe kazabwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika twavuga ko gishobora kuba igikorwa gihatse ibindi byose byagiye biba cyangwa se bijyanye n'urugamba rwagiye ruba muri iyi minsi iyi operation ikomeye cyane ibereye ahantu bita Busakara twavuga ko rero ashobora no kwitwa izina ridasanzwe cyane cyane na M23 kuko bashobora kuhagira indahiro ibyo bahaboneye by'umwihari guhera mu rukerera kugera ayo masaha bashobora kuhagira indahiro bakavuga bati aha hantu rwose ahantu naho kujya ahigisha abantu no kujya tuvuga amateka y'ibyo twahaboneye ngibyo rero muri rusange FARDC ubu ngubu amabendera akaba ari hejuru FARDC abakunzi bayo bakaba bari kuvuga bati oye oye reka tukubwire ko nubwo turi kukubwira FARDC ari operation yakozwe ku bufatanye na FARDC ariko n'igisirikare cy'Abarundi igisirikare cy'Abarundi akaba ari nacyo cyari cyabanje kikagenda n'amaguru rwose ariko kandi kigayidinzwe n'ibifaru bya rutu ibifaru bishyashya hanyuma ari bari kumwe n'abarwanyi ba FARDC ariko noneho bahita barundamo rero izi ngabo za baparashiste z'abaparakomando bivugwa ko ziri muri za zindi zimaze iminsi zitozwa n'abarusiya muri za Kisangani ngibyo rero bakaba bakoze agashya kuri aya manywa muri rusange ubwo uko bigenda byigira imbere uko amasaha agenda yigira imbere natwe tukaba turi kugira ngo tugende turushaho kubikwegeranyiriza tunakubwira ngo ngibi ibigezweho ngibi ibikurikiyeho urumva kuko byagenda kose rero nyuma y'ibi M23 birashoboka ko idashobora kuvirira ngo ive muri ibi bice yirukanka gutyo gusa birashoboka ko nayo ishobora kuza kugira indi mitwe ishobora gukoresha kugira ngo irebe ko yahandaho ariko kandi igisikana nacyo urumva ko cyahashyize ibikoresho bishoboka byose ari operation bari kuguha agaciro bivuze ko rero uko byagenda kose tuwategereje urugamba tuwategereje umukino ukomeye cyane hanyuma natwubwa amasoko y'amakuru yacu rero yose tukaba twahatunze ibitoroshi aho umunota ku munota tugenda tukubwira tuti ngo kuko bigenze bw'iki gikurikiyeho ngo wihibi uko byifashe hanyuma rero muranyemerera tubabwire no mu zindi kona n'ibindi n'andi makuru yose ari kugenda agarukwaho hirya no hino yaba n'ibijyanye na diplomasi ndetse n'ahandi hose hagiye bashonda n'abarwana cyane cyane nka za Kasege n'ahandi ibi byose rero reka nabyo tugende tubikurikira muri iyi nkuru ikurikira Ereka nongere mbasuhuze kandi mbifuze gukomeza kugubwa neza nizere ko muri aho mu bice bitandukanye aho muherereye hose turabaramukije cyane kandi tubifurije kugira amahoro ya nyagasani birumvikana kugira ngo tubazeho amuru amwe kuvugwa muri aya masaha agezweho muri aya masaha akaba tuyusaba tukatutiye abyifuza abyifashe nawe
ukamenya amakuru ni byinshi birimo kuvugwa cyane cyane aho tuza kwerekeza turabona mu karere k'ibiyaga bigari aho tuza kureba kanyarwanda rubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo tukaza kureba ariko kandi ijyanye n'ibindi bijyanye na diplomasi n'ibindi urugamba rero by'umwihariko twakubwira ko ibintu bikomeje gucika aho tuza kukubwira aho bihagaze uyu munsi ubu tuvugana rero urugamba rukaba rurimo kubera ahitwa Kimoka Kimoka rero muri rusange akaba ari ibice bya Masisi aho baba mu 23 ndetse n'igisika cya FRDC n'abazarendo bakomeje gusurana ku buryo bukomeye cyane twabibabwiyeho mu makuru yacu ya aheruka aho twabwiye ko muri rusange iyi Kimoka yagabweho ibitero bikomeye cy'igisika cya bazarendo ariko bikavugwa ko na FRDC yaciye ku rundi ruhande ikaza gutera mu bindi birindiro bikikije iyi Kimoka rero bikaba byarateje ikibazo gikomeye ku mutwe wa M23 wabwiraga ko yabaye intambara mbi cyane ku munsi w'ejo ku mugoroba ubu rero M23 ikaba yagize gutya nayo iravuga iti tugomba kugaba ibiti bikomeye cyane hanyuma atureba ko uru rugamba twakongera kugarurira ibi birindiro bitandukanye twa twakuwemo ibiro byatumye umuriro waka ndetse intambara irakomeye cyane aho bivuga yuko nyuma urugamba ruzaguma saa 11 bagize gutya bagacakirana ku buryo bukomeye hakaba ngombwa yuko ubundi hitabazwa bya bitwaro bya rutura bya byakoreshejwe ku munsi w'ejo nimugoroba nakubwira ko rero ari ibicika ndetse twavuga ko bigeze aho umwana arira nyina ntiyumve cyane cyane abantu bari kuri ya axe ya Kimoka barimo kurwanda mu buryo bukomeye cyane bituraje tubive imuzi n'imuzingo hanyuma amasoko y'amakuru yacu rero akaba yegereye muri ibi bice rwose akaba batumenyesha yuko bahageze yaraho mu kanya baza tuza tureba neza neza baduha isura neza neza y'uru rugamba uko ruhagaze n'uko byifashe aha Kimoka rero katubwire ko no mu bice bya Kasinge mu biri ya bice bya Zarubero ndetse na Kiyumba bivugwa yuko naho barimo gucamatana mu buryo bukomeye ndetse barimo kurwana batana mu mitwe mu buryo butoroshye ibi byose turaza kuza tubiva imuzi n'imuzingo ku bijyanye na diplomasi naho tubaje tukubwire ko igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gikomeje kuvuziya abahanda gisaba yuko yamuryango mpuzamahanga niko bitandukanye yuko badakwiye gucira gari urutega umutwe wa M23 bakavuga bati twebwe twakoze ibishoboka byose ndetse dukora ibishoboka byose kugira ngo turwane uru rugamba kuri front line ndetse n'urwego rwa diplomasi ariko turasaba umuntu wese wumva ko avete imitekerereze mizima ndetse yifuriza Repubulika ya Kongo amahoro yuko adakwiye kugira inkunga n'imwe cyangwa se uburyo ubwo aribwo bwose yakorana n'umutwe wa M23 umutwe w'ibyihebe umutwe w'abaterabwoba umutwe wigabije igihugu cyacu ngibyo rero ibyo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irimo kugarukaho cyane cyane mu bijyanye na diplomasi turaje tubive imuzini muzingo turebe se bifite impact iki cyane cyane ku bijyanye n'uru rugamba ruri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibimwibuke ko kandi ariko abantu bari kugenda basatira umusozo wa ya minsi 15 yongeyeho ya gahenge kadasabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bivuze ko rero ibi byose izikonda zose zirimo gukoreshwa zishora kuba zishora kugira ingaruka ku rugamba dushobora kuzabona rukaze runashyushye nakubwira ko urugamba kuzarwanwa ari urugamba rubi cyane ibyo byose rero turaje tuvive muzini muzingo hanyuma ku ruhande rwa M23 nabo reka nkubwire ko bari kugenda bakomeza kwiyongeza imbaraga ndetse no kongera kureba ko bakwikamata bakishakisha bakareba yuko koko bashobora kuzahangana n'ibi bitero bya FRDC ndetse kuzahagarara imbere y'imyiteguro ikomeye cyane barimo kugenda bakorerwa imbere hanyuma rero katubwire ko mu mafoto yagayibonaga nagabagaragaye uyu munyamakuru maguru wari wiyunze n'umutwe wa M23 ari kumwe na Koloneli Kazarama uyu Koloneli Kazarama akaba ari umwe ari ndetse ari nawe watanze bivugwa ko ari we watanze izina rya M23 twavuga ngo niwe washinze umutwe wa M23 nubwo umwe n'abandi bayobozi barimo ba General Makenga ariko bikavugwa ko ari we watanze iri zina ryo kuba umutwe wa M23 gusa yaramaze igihe atabubarizwamo nyuma y'amacakubiri muzi yaranze uyu mutwe mu rugamba rwa 2012-2013 bikagera nubwo impande zari zifatanije urugamba ndetse bakicana mu buryo cyane nyuma rero yuko uru rugamba rutangiye bikavugwa ko hari bamwe bashyirwa ku ruhande ndetse ntibibukwe rero bikaba bivugwa yuko Kazarama nawe nubwo yari yarakomerekeye muri uru rugamba ubwo bahungaga botswa mu muriro ukomeye cyane n'ingabo z'abatanzania muri 2013 Kazarama rero yagiye agaragara kuri za YouTube agaragaza yuko mu rusange ashyigikira urugamba ndetse ashishikariza abayobozi b'uyu mutwe yuko bakwibuka na bagenzi babo basangiye umubabaro cyangwa se basangiye ingorane zo kuba bahuje ibibazo yuko bagomba kurwanira hamwe ubu rero akaba yagaragaye ibunagana ndetse yambaye toni ari kumwe n'uyu munyamaguru Maguruwari ibi rero byose nabyo bikaba biri muri nabyo twavuga ko biri mu rwego rwo kuba M23 nayo iri kugira gutya igashaka uburyo igenda ikomeza
gukomeza imyiteguro ariko ari nako ishakisha imbaraga no kongera abantu no kongera ubushobozi ari nako ibitekerezo bigenda bihurizwa hamwe kugira ngo barebe ko nyine bazahangana n'uyu mutwe n'iki gisiga cya FARDC. Reka nkubwire ko rero byose tujye kuza kurwanzuka kigaruka. Ariko reka kwari byiza gukora subscribe. Gukora subscribe niba ari ubwa mbere ukiye video zacu, kandi niba nawe dusubana abantu rwose dushimira kandi tuzi muri abantu bacu. Reka tuvuge ko ukwiye gukora like kugira ngo tujye tubasha gukomeza n'aka kazi kugezaho amakuru ndetse n'ibiganiro byiza tugutegurira. Reka rero ko ntatinda, reka twanzike. Aya makuru rero nakubwiye ko ari page iremereye cyane. Reka nkubwire ko tujyanze tukinyuza ku rugamba. Reka twinyuze ku rugamba, ariko ko aya makuru yacu rero akaba tubwira ko aya masaha ubungubu twari tubigarutseho mu kanya kibuka ubikwaka kimoka hagurumanye kimoka barimo kurwana ku buryo bumwe cyane, aho iki gisiga cy'abitwa Bagarendo za Pareko hano muri bice bya Masisi ikaba yakamejeje, ndetse bakaba bavuga bati rwose ntabwo dushobora kubaha agahenge na gatoya cyane, tugomba kubarasa kugeza igihe icyo ari cyo cyose mwibuviye ko ari ngombwa yuko mugomba gusubira inyuma. Ngibyo rero kaba hagabwe ibitero bikomeye cyane, ibitero bwa Pareko byatangijwe n'umutwe wa M23 nyuma yuko ejo ku mugoroba wari warashweho nabi cyane. Bikavugwa ko uyu mutwe wa M23 bageze gutya bakawusanga mu birindiro byawo n'ibibunda rutura, ndetse ababaje kumishamo ibi byinshi cyane. Ibi rero bikaba byarivuzwe imyato n'igisirikare cya FARDC cyavuze ko cyabaye hafi y'uru rugamba, ariko kandi kikavuga ko cyabitewe no kuba igisirikare cya M23 cyari cyashatse rwose kuzengereza abavandimwe ba FARDC aribo Bazalendo. Barabwo bati rero twakoze ibishoboka byose kugira ngo turebe yuko twahana uyu mutwe wa M23. Urugamba muri Kimoka ruhanganishije umutwe wa M23 n'igisigaye cya Bazalendo, ariko ku rundi ruhande bikavugwa yuko no mu gihe bari barimo kubazanya mu buryo bukomeye cyane, FDC nayo igasobanura ko itigeze yinjira mu rugamba, ahubwo ngo mu gihe yari yinyuriraho cyangwa mu mapatruye mu bice byahitwa kuri mo Busakara, ikaba ngo yararashweho na M23. Hanyuma rero bati mu kuturasaho babaye nk'abadukoroshogoshora cyangwa nk'abadukora mu bwonko. Hanyuma rero ngo nyuma y'uko barimo bagenzura bareba bestari bitabo byabo bimaze kugezwa muri Kivu y'Amajyaruguru, bikavuga ko rero nyuma yo kuraswa na M23 bayihaye ibyayo bakaza n'ubwo zose zarimo zesitarwa kuri iyi misozi yitegurwa kuzarwanirwamo kugarutse kwenge kagiye. Hanyuma M23 cyane mu kuri mo Busaka, FARDC rero iyo twavuga ko muri rusange aho yemera yakubise FARDC rwanye na M23 akaba ari kuri mo Busaka, mu gihe muri Kimokaho M23 bivugwa ko guhana Bazalendo, ariko tubibutse ko Bazalendo n'ubundi nayo muri iyi minsi itarwana yonyine, ntabwo uburyo iri kurwana ntabwo bavuga ko irwana yonyine, ariko mu rwego rwo guhunga kuba bashyirwa barisha akagahenge cyangwa treve humanitaire muri rusange, FARDC ikaba ibihungira ikavuga yuko idafata Bazalendo, ikavuga ko Bazalendo ariyo iri gutsibura rwose igatimbagura M23 ku buryo bukomeye cyane. Kimokaho bivugwa yuko barihanganye bikageza mu masaha y'ijoro rwose haba wabuze gica, ari nako bamwe basubira mu birindiro byabo n'abandi bagasubira mu birindiro byabo. Turavuga Kimoka, nyamara mu gihe ahitwa Busakara FARDC yagize gutya rwose igira gutya umuduka mu jisho ibisasu byayo ndetse n'ibibombe n'izoka bishyashya byari byageze muri buri kiriya Kivu y'Amajyaruguru. Twakubwiye ko aha minsi harundwa ibimodoka bigezweho by'intambara ndetse n'ibibunda bya rutura. Ibibunda bya rutura rero ngo bikaba byaraje rwose, ibi bibunda by'imitanwa byo biraza byinjeza neza mu birindiro bya M23 muri ibyo kurimo Busakara, bagira gutya bahamena amabombe, babanje kuhamena amabombe menshi cyane. Abantu baravuga ati umutingito ushobora kuba ubaye hano. Nyuma rero mu masaha y'isaa 12 bibamo na by'imodoka rwose ashwanyuza amashingi barerura bajugunya inyuma, bavuga bati n'indaya barasiba ibimodoka bya rutura rwose bimeze nk'amakatiripure. Ibi byose ngo byari bya ariko indake zikaba zari n'ubundi zagiye ziterwa hejuru amabombe bagiye bamena muri Busakara yabarizwagamo umutwe wa M23. Aha rero ngo M23 ukaba yari yabanyingata, ndetse bikavugwa abenshi bari bahakomerekeye ndetse abandi bakahasiga ubuzima. Ku makuru twabagejejeho tukaba twababwiye ko bari hatangajwe ko haguyemo abasirikare ba M23 bagera kuri 5 5 teroriste neutralize ngo 5 teroriste rero bakaba bari baguye muri biriya bitero bikomeye cyane. Bikaba byatumye ibyo byose nkubwiye byabi bya Kimoka ndetse muri wo Busara byatumye umutwe wa M23 uzingamirwa ikomeye
kure cyane ndetse iri prepare aho bari kurwanira muri ibice byombi n'ubundi bari kurwana bashaka kongera kureba yuko bashobora gushyigura gisika cya FDS muri no busakara hanyuma ariko bakareba yuko no muri kimuka bareba banyeganyiza iki gisirika cya Wazalendo ni intambara rikomeye iri guhindisha umushyitsi ku buryo urugamba rukomeye ane tukaza kwigaruka cyane cyane ko amasomokuru yacu yari yageze hafi kugeza ubu ngubu bakaba ari kutwegeranyiriza ibirimo kugenderwaho gusa ubu byo akaba ari umuriro ndetse amabomba akaba ari kuvuza ubuhuha aho bivuga yuko muri rusange igitwa cyageze cyo rwose cyicaje amabuno yombi muri ibi birindo bya M23 byaraye bifashwe hanyuma ariko kandi muri kimukaho n'ubundi Wazalendo ikaba ikomeje guhatana mu buryo bukomeye n'igisirikare cya M23 byose rero tukaza by'umwihariko bakurikiraho tukaza aribyo twibanze cyane ku bijyanye n'urugamba kuri izi axe ebyiri zonyine akaba ariho tuza gutindaho cyane ko nibidukundira tuza no kuvugana anamwe mu masoko y'amakuru yacu uri hariya katuha neza neza ubwinu bw'uko bihagaze muri rusange. Reka rero tugende twihuta dukubitire ku bijyanye na za Kasege na Arimbogo naho tukubwire ko bari kurwana aho ntabwo turi buhatinde naho turaza kubafatira umwanya waho ariko tukubwire ko naho bari gutimurana mu buryo bukomeye cyane. Cya gisirikare rero cyatorejwe kimaze iminsi yitorezwa muri Ituri ukavuga ko nacyo cyakambitse muri ibice aho kirimo kugenda kirwana n'umutwe wa M23 cyane cyane muri Kasege ndetse bashaka kureba yuko babirindura umutwe wa M23 bakawirukana muri Kirumba. Muranyemerera rero kubikwa amakuru ni maremare ariko munyemerere cyane cyane duhita dukubitira ku bijyanye na diplomasi twa tubabwiye ko muri rusange Repubulika ya Kongo iri gusaba amahanga ko bakomeza gukomatanyiriza umutwe wa M23 ntugire ubunyeganye ibi munyemerere ku buryo burambuye tubikurikire cyane mu nkuru muri iyi nkuru twabateguriye nayo ikurikiraho ahubwo tukubwire ko mu Rwanda rwa M23 naho bari gukora byinshi birimo kuba barimo kugenda bakira izindi mbaraga zirimo uyu munyamakuru w'amaguru wari twabigarutseho akabamo uyu Kazarama nawe akaba yarangije kugera hariyaho wagiye guhabwa inshingano akaba ari indwanyi rero akaba ari indwanyi izwi yo mu myaka yo hambere akaba ari indwanyi izwi mu ntambara za Kivuma y'Uburasirazuba kuva kera akaba ari indwanyi izwi muri Kivu y'Amajyepfo ubwo hashingwaga M23 bavuga bati ibi tubivuyemo akaba ari indwanyizwi mu gutangiza M23 ndetse akaba yararwaniye muri bice bya Masisi Rucuru ari naho iwabo ndetse n'ubu ngubu akaba yongeye gusubira ku rugamba aho agiye gufatanya na bagenzi be gukomeza urugamba ngibyo rero ni mu gihe kandi abayobozi batandukanye bakugenda bafatirwa ibihano kanako rero bari kugenda binjiza izindi rema bakavuga bati ubwo abandi babamarishije ibihano ntimuze namwe turebe hanyuma ubutegetsi bakarebwa niba nabo bashobora guterwaho igitoroshi ndetse nabo bakagenda babishindagazwa bakubitwaho ibihano nk'ibi ngibi biri mu rwego rwo guca intege uyu mutwe wa M23 gusa ku ruhande rw'umutwe wa M23 bakavuga ko bakomeje urugendo kandi ibi bihano ngo bitazabaca intege ndetse rwose bidashobora kubatitiza ariko akaba ari aho gushyira akabazo ko byagenda kose bashobora gukomeza ariko nanone ibi byose birimo kubwirwa ntabwo bavuga ko bibura icyo bitunguza cyangwa icyo bisubiza inyuma ku cyerekezo cyangwa se umuhate bari bafite n'imbaraga bashobora kuba bakoreshaga kuri uru rugamba cyane cyane ko yaba babafashaga bagenda bikandagira bavuga bati aba bantu bafatiwe ibihano abantu bashyirwaho ku rutonde rwe mu bashyizwe mu ibara ritukura bafashwe ibyihebe biswe abateroriste birashoboka yuko n'abashoboraga kubafasha bagenda bikandagira bavuga bati ni ukubikora bucece ni ukubikora bucece. Ibyo byose rero ni biri kugenda bigarukaho mu makuru turimo kugenda tubageza hanyuma ni munyemerere yo kubijyanye nyine na n'ibindi biri kuvugwa mu mpande zitandukanye bigaruka kuri uru rugamba cyane cyane ibyagiye biba mu masaha yatambutse hanyuma byose ndetse n'ibi byose bya diplomasi tugenda tubikomereza no kuri iyi ndagusuhuje cyane kandi ndakwifuriza gukomeza kugubwa neza ndetse no kunogerwa na gahunda z'amakuru tukugezaho ndetse n'ibiganiro byiza tugutegurira. Birumvikana ko akazi ni kenshi kandi birumvikana ko tuba turahagira ngo tugukurikiranire uko hirya no hino byifasha hanyuma dukusanya amakuru agezweho isaha ku isaha tukubwiye tuti ibiri kuvugwa ni ibi ngibi kandi nta kuryama rwose nta kugoheka dukora ibishoboka byose kugira ngo amasoko y'amakuru yacu dukomeze kuyakurikirana no kumenya ngo hari kuvugwa ibi aha hari kuvugwa ibi. Birumvikana rero ko n'ubundi tuje tuzanye amakuru akomeye cyane, ni amakuru akomeye cyane aho tuza kwibanda mu karere k'ibiyaga bigari nk'ibisanzwe
ariko kandi tukaza no kureba ku bijyanye na diplomasi yo muri aka karere tutari buze gutindaho cyane ko tukaza ahubwo kuza gutinda ku bijyanye n'urugamba rubera mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo hari muri Kivu ya Majyaruguru birumvikana. Niki kiri kuvugwa rero, reka mpere ku kidasanzwe kiri kuvugwa muri iyi ntara ya Kivu ya Majyaruguru cyangwa se ibikomeje kugenda bishoka abantu ndetse abitigisa iyi ntara ya Kivu ya Majyaruguru, abantu bibaza bati ese haraza gucura iki. Niki kiri kuvugwa muri saha rero, reka nkubwire ko nzindukanye amakuru muri uru rukerera, amakuru akomeye cyane afite abahuriye n'uru rugamba rubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, arazwi muramuzi mwaramwumvishe uyu wamwita Lieutenant General John Kibangu, uyu akaba ari umusirikare ukomeye hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse bitewe n'imyitwarire ye, ingendo ye, ibigango bye ndetse n'imivugire ye, akaba ari umwe mu basirikare utavuga yuko wavuga yuko ari mu batinyitse muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Akenshi yaba basirikare b'abanyamugisirikare bavuga ko ari umusirikare w'intarumikwa ndetse ari umusirikare w'indwanyi kabuhariwe. Niki kiri kuvugwa rero nkuzaniye, nuko muri uru rukerera bivugwa ko yaraye muri Kivu ya Majyaruguru, yaraye muri Kivu ya Majyaruguru aho byari bisanzwe bivugwa yuko ayobora amabrigade amwe namwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubu rero uyu musirikare kenshi gukunda kujyanwa aho rwananiranye, ubu bikavugwa yuko rwose mu myiteguro yo guhangana n'umutwe wa Ventura, cyane cyane nyuma yuko akagahenge k'Abanyamerika kasabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kaba karangiye, mu kongera imbaraga no kuza gufasha uyu mugabo witwa Chico Chitambwe, bazanye uyu muriyeto na general, bivuze yuko kwanza ahita anamukurira cyane cyane ko uyu Chitambwe we ni general major mu gihe undi ari riyeto na general, bivuze ko rero uyu mugabo agiye kuza kureba ibijyanye n'imirwano muri aka karere ndetse akaba ariwe uzabushinzwe ibice bya province ya Kivu ya Majyaruguru, province ya Kivu ya Majyepfo ndetse na Ituri, aha hose akazaba kuriye izi nzego za gisirikare, yaba iziyobora intara ya Kivu ya Majyaruguru ndetse n'iyobora intara ya Ituri, ariko kandi n'ibikorwa bya operation byose akazaba aba abikuriye. Ngibyo rero nibyo biri kuvugwa, uyu mujenerali rero ngo agisesekara muri Kivu ya Majyaruguru, amagambo yabaye menshi abantu baravuga ku buryo bukomeye cyane, ariko kandi nkanye nanjye nkabanyazindukanye muri uru rukerera by'umwere ko tuvuga ku bijyanye n'ibiri kubera kuri uru rugamba. Biravuga ko rero intare za Sarambwe bita ni M23, izi ndwanyi kabuhariwe nazo zitoroshye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, hanyuma rero zikimenya aya makuru ngo si ugutitira, hanyuma bahita babiri ibyunzwe mu birenge ngo ntabwo byoroshye kuko uyu mugabo ugereranywa n'intare ikomeye cyane hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane mu bijyanye no kuba ku mirongo y'urugamba ndetse no kuyobora urugamba. Uyu ngo ni umugabo utinyitse cyane, byigeze kuvugwa mu gihe cy'umwaka ushize aho byavugwaga ko yari muri izi ntara zegereye hafi aha, ndetse biza gukwizwa igihuha ko yaba yagiye kwiyunga n'umutwe wa M23, nyamara ibi byamaganiwe kure, ibikaba byaraturutse kuri video yabukozwe aho yagaragazaga ko acyaha cyane cyane imitwe yitwara gisirikare yo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, ababwira ko badakwiye kuhohotera abaturage ndetse no kugira abo bavangura, cyane cyane hakaba ari bandaga cyane cyane ku bwoko bw'abanyamurenge, aho yari kumwe n'umwe mu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, hakaba yaravugaga ati nk'uyu nguyu turakorana kandi ni umusirikare tubona mu gisirikare cya FARDC kandi akoresha ururimi rw'Ikinyarwanda. Ati rero ntago abantu bakwiye kubipfa ndetse ngo bumve yuko bazize umuntu kuba akoresha ururimi urunuru, cyane cyane ko natwe dufite indimi nyinshi zikoreshwa, bityo rero ko umuntu aramutse guhoye ururimi uvuga hari abenshi bashobora kugendera mu kuba ababashaka batifuza urwo rurimi bakoresha. Ibi rero nyuma yo kuvuga iyi speech ndetse yagaragaje ari imbere y'abaturage, abwira aha ashishikariza abaturage kutivanga mu bijyanye na politike ndetse no kutarenganya bagenzi babo bashingiye ku macakubiri, cyane cyane ashingiye ku rurimi. Ibi bikaba byarakurikiwe n'inkuru zavugaga ko rero uyu mugabo ngo yaba yagiye muri M23 yiyunze kuri M23, gusa cyari igihuha cyambaye ubusa, akaba ari indwanyi kabuhariwe, akaba ari indwanyi ya FARDC, akaba ari indwanyi kandi yizerwa cyane mu butegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni umusirikare rero ukomeye cyane agisesekara muri Kivu ya Majyaruguru, nuko nibyo nari maze kugarukaho. Intare za Sarambwe ngo zikaba zavuze ziti noneho karabaye. Nibyo nahoze mbabwira rero mu makuru yacu aheruka, mubwira ngo ibi byumweru bibiri
M23 ndakubwiza ukuri ko bishobora kuza kurwaza umutima umutwe wa M23 cyane cyane ko hari ibibazo byinshi birimo kugenda bibagwirira uretse ko bashobora kubihagararamo nk'abagabo nyine bagomba kwikamata bakishakisha bakareba uko babihagararamo ariko cyane cyane ngo twahera kubijyanye no kuba byaragize gutya Repubulika Demokarasi ya Kongo ikabafunguraho imanza igafungura imanza ku mugaragaro igatangira kuburanisha bamwe mu basirikare ba M23 cyane cyane abayobozi ba M23 igatangiza urubanza rugahisa taruza ruhuzwa no kuba Leta Zunze Ubumwe za Amerika zarahise zibafatira ibihano bitandukanye icyo ni icya kabiri ikindi iyo nayo igahita ibafatira ibihano icyo ni icya gatatu ikindi hagahita harundwa ibitwaro bya kabutindi ibi byinyibi bya kamena mabuye byaje birundwa ku nkengero cyangwa se kuri front line hafi yaho bahanira imbibi n'ibirindiro bya FRDC ndetse na Wazalendo bitwaro bishyashya za ntwaro zagiye zikoza amapine hasi cyane cyane turoga nk'ibimodoka by'intambara byaje bikoza amapine hasi ariko bigeze muri iriya ntara ya Kivu ya majya ruguru icyo ni icya kane rero kigaragaza yuko ibi byumweru bibiri bibaye byo guhangayika ndetse no kuba imibare ari myinshi ku mutwe wa M23 ikindi noneho kije ari ndura rero ni indwanyi y'inkorokoro y'ibituza indwanyi y'amaboko manini cyane indwanyi y'ibizigira isesekaye muri Kivu ya majyaruguru rero bikavuga ko rwose M23 aho bari ngo bakonje biko buryo bukomeye cyane bavuga bati noneho akacu karabaye birashoboka yuko uru rugamba ruza kutuzonga cyane cyane igihe baraba badufunguyeho umuriro nyuma y'aka gahenge ibi kandi biraza bikurikira intambara z'urudoca nk'uko tuza no kubigarukaho mu nkuru tujye gukurikizaho intambara y'urudaca ikomeje kuzengereza M23 aho mu bice bitandukanye bari kugenda barwana ndetse bikavuga yuko M23 irimo kugenda ihatakariza ahangaha twagiye tugaruka ku ntambara zagiye zihuza umutwe wa M23 n'iya Wazalendo ahangaha twakwibanda kuri nyange twavuga mpati twavuga bibwe twavuga ruci muri rucuru cyane cyane mu bice bya za Busanza na hafi ya Kiwanja ariko kandi nako twakwibagirwa intambara ziremereye cyane zabaye mu gihe cy'agahenge ka mbere muri Kirumba bakazengeza umutwe wa M23 cyane cyane Wazalendo binjira mu mujyi wa Kirumba ndetse bagakora ibishoboka byose bakatesha umutwe ariko kandi ari nako babarasa mu bice bya Kasege ndetse na Arimbogo ibi byose akaba ari navuga ko ari ibitero bikomeye cyane uyu mutwe wa M23 ugabweho muri ibi byumweru bibiri by'agahenge twavuga ko rero ibi byumweru bibiri by'agahenge n'ubundi nk'uko twa twabibonye ko ari byo kwitegura birashoboka ko igisigaye cya FRDC cyagize imyiteguro ndetse na diplomasi kikagerageza kubihuriza hamwe hanyuma kikabirunda ku mutwe wa M23 ni ibintu rero bigera muri bitanu byose twavuga ko ari umuzigo ari fardo ikomeye cyane ari badeni ku mutwe wa M23 twavuga ko igomba kugira uburyo ibihagararamo bwo turavuga cyane cyane kuri M23 ndetse nayo birashoboka ko hari abitangiye kwifata ku bavuga bati nundabaye ariko nta kundi nyine ni urugamba biranashoboka ko kanaba kuko na 2013 karabaye kandi nta n'ikindi mwakoze iyo urugamba rwasubiye inyuma y'urugamba rwahenye rurahena ubwo nuko bimeze insinzi ishobora kuza ariko n'insinzi yije nyine abantu barayagira iyo rero ni uguteza kureba uburyo M23 ishobora kwitwara cyane muri ikibazo cya n'izi ngamba zikomeye cyane FRDC irimo kugenda ifata twakubwira ko rero izingiro ry'iyi nkuru cyangwa amakuru agezweho cyane ndetse nari kuvugwa muri iyi Kivu y'amajyaruguru ndetse na Kivu y'amajyepfo tutibagiwe Ituri ari inkuru mu general tona general John Kibangu akaba ari umugabo rero w'igihangange cyane kubijyanye n'urugamba hanyuma rero akihagera ubwabyo bikaba bitumye amagambo avugwa ari menshi abantu bakavuga bati noneho karabaye uyu mugabo araje arase uyu rero bagakabye bakavuga bati arashisha amaboko n'ibirenge ariko bishobora kuba ari amakwabya nkuru ari kugira ngo bagaragaze wenda imirwanire ye ndetse n'ubuhangange ashobora kuba afite ariko bageraho nyine inkuru bakayikabiriza bakavuga bati uyu si umuntu ni ikivajuru ntabwo yoroshye ku bintu bijyanye n'urugamba ngibyo rero hanyuma ubwo rero bavuga ko ku mafront line cyane cyane aho barimo aho biri kuvugwa ngo ayanyuze muri ibi bice anyuze muri ibi bice ndakubwiza ukuri ko ngo abantu bari kwikunja ndetse bakihindira mu mahema bavuga bati noneho karabaye inkuba zirazaje zikubite ibi bitwaro bya rutura byarunzwe ahangaha noneho babyoherereje umukannyi uyu ni ugiye kudukanira urudukwiye ngo rero Lieutenant General John Kibangu usesekaye muri Kivu y'amajyaruguru
bikavugwa ko rero muri rusange biteganijwe ko agenda asura amadetaje atandukanye ndetse n'amabata yatandukanye muri iyi ntara mu gihe bategereje yuko iki gihe cy'agahenge kirangira hanyuma hakabaho gucamatana ndetse no gufatana mu mashati mu buryo bukomeye n'igisirikare cya M23. Ngibyo rero ibirimo kugenda bigarukwaho nkuko amasoko yacu akomeje kugenda bikurikirana, birumvikana ko ni inkuru ya mbere tubagejejeho yo muri uru rukerera, ariko kandi tugakomeza kugenda tubakurikirana tubabwira ngo ibishobora kuba bizanye mu generali ni ibi, ese asuye ingabo mu buryo busanzwe cyangwa se n'ubundi niwe uje gufasha Chico Chitambwe ndetse no kumuha amabwiriza no kumubwira ati ntusubire inyuma ko hagarara kigabo turi kumwe, hanyuma ubundi duhangane n'umutwe wa M23. Birumvikana rero umutwe wa M23 nawo ubwo kufite inshingano zikomeye cyane zo gushaka uburyo bwo kwirwanaho ndetse no gushaka ibivumbikisho no gushaka inzira zose bashobora guhangana nabo n'izi mbaraga zose ziri kurundwa mu hafi mu nkengero.